Reka nongere ngusuhuze wowe ukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi. Muri make, ikinzanye aha ngaha, amahitamo ni ayawe. Ugomba guhitamo neza cyangwa se ugahitamo nabi bikakubaho. Icy'ingenzi ni uko wahitamo neza kugira ngo tubashe kuba twabagezaho ibintu umuntu mushaka, kuko iyo tubaye ibintu mudashaka, nitwe tuba tubihomberamo. Mutwandikira comment mudusebye, muvuga ati: "Ibyo bintu ntabyo dushaka." Mu by'ukuri hano hari filime ebyiri. Murabizi neza ya filime yabanje bita Umukire w'Umumiliyoneri, wa musore bita Cedric wigize umukozi wo mu rugo kandi ari umukire, afite kampani, ibiki byose, afite abakozi, ndetse ari umukire ukomeye cyane. Mwabonye ko yihinduye umukozi wo mu rugo, ashaka Alice, kubera ko Alice yakundaga abakene, kugira ngo batangire mu buzima bwo hasi, noneho nibagirana hejuru bazabe bakundanye cyane, kubera ko iyo umuntu mwashakanye ibintu, murakundana cyane. Ni ukuvuga ngo hari filime ebyiri, The Homeless n'Umukire w'Umumiliyoneri. Icyo ikinzanye hano ni ukubahitishamo kugira ngo ku itariki 12 tubashe kubaha filime yanyu mwakunze ndetse mwahisemo. Hari filime The Homeless, ifite ibice 700, Umukire w'Umumiliyoneri ifite ibice 1500. Mu by'ukuri, niyo mpamvu nje aha ngaha nje kubabwira ati ko Umukire w'Umumiliyoneri mwayikunze na The Homeless mukayikunda, tubaha iki? Tubaha iki kabisa? Tubaha iki? Mutubwire icyo mushaka kugira ngo duhite tukibaha. Muri ino minsi ukumva ko ku itariki 12 nta n'icyumweru kirimo. Wowe icyo usabwa ni ugukuraho hasi handitseho subscribe ndetse na like na comment, ukatubwira icyo ushaka. Mu by'ukuri, duheraho tubaha n'umunsi mukuru wanyu nk'uko twabibasezeranyije. Urabizi ku Bunani ntabwo twari duhari, twari duhuze cyane, ariko turacyabazirikana nk'uko natwe tuzirikana, mutadutenguha kureba ibihangano byacu. Rero hitamo, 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 nicyo kinzanye hano. Hitamo nimba ari The Homeless cyangwa se Umukire w'Umumiliyoneri, amahitamo ni ayawe. Ese waba ukeneye kumenya? Ariko hari abantu basha batasobanukiwe iyi filime y'Umukire w'Umumiliyoneri. Ni ukuvuga ngo iyi filime, umusore yihinduye umukozi wo mu rugo ashaka Alice, noneho nyuma Alice aje kumenya ko ari umukire, amwangaho. Finally birangira babanye, kubera ko ako byaciye mu bintu byinshi cyane, kubera ko Alice agira urukundo rwinshi cyane, barakundana, ubu ngubu bameze neza. Rero nahoze mbabwira ko hari ibice 500, 1500 by'Umukire w'Umumiliyoneri bikeneye gusohoka. Nuko twavuga ngo nuko twe twavuze ngo reka ducishemo The Homeless tubahindurire kugira ngo mutarambirwa. Kiriya gihe usanga filime bwa mbere yaratangiye irebwa na miliyoni, noneho bigasoza irebwa n'abantu 30,000. Ese wakibaza ati: "Abo bantu 970 bagiye he?" Ni cyagihe rero barambirwa ibintu bakabasha kubita inyuma. Rero twebwe turavangavanga, n'ubu ngubu ushobora kubona tubahinduye indi filime itari The Homeless, The Homeless ikazagaruka nyuma. Ariko ubu ngubu amahitamo ni ayanyu. Muri filime ebyiri dufite, ziri ku muyoboro wa YouTube, muhitemo nimba ari Umukire w'Umumiliyoneri cyangwa se The Homeless. Amahitamo ni ayanyu, amahitamo ni ayanyu. Mu by'ukuri iyo filime yatwigishije byinshi cyane, yatwigishije ukuntu tugomba gukunda abantu, uko umusanze akaba ari uko umukunda. Alice yigishije abakobwa ko bagomba gukunda umusore, cyangwa se n'undi muntu, ako cyane cyane abakobwa bagomba gukunda abasore batagendeye ku bintu ngo ni umukire, ni umukire. Uwo mukunda uko umubonye, mukunda uko umubonye, kuko nk'uko Alice nawe yakunze Cedric uko amubonye, sibyo? Rero nkababwira ngo mwitegure ku itariki 12 muzabona ibyo mushaka, sibyo? Rero ngewe banyita Kiko nk'ibisanzwe, bimaze iminsi, nkaba ndi producer wabo, nkaba ntunganya amashusho, ndetse nkaba n'umuteguza w'izi filime. Ni ibyo ngibyo, njye mugomba kunkundira ibyo ngibyo, kandi ndabakunda cyane. Thank you so much.